Shalom, shalom, igitondo cyiza kuri mwese. Yatangira umunsi n'isengesho mu izina rya Yesu. Uyu ni Pastor Batoni muri kumwe. Ijambo riratubwiye ngo ni uko Uwiteka aramwitegereza. Aramubwira ati, genda uko izo mbaraga zawe zingana. Bikiza Abisiraheli amaboko y'Abamidiyani. Sijye ugutumye. Amen. Iki gitondo utangira isengesho, umutima wawe Imana irimemo imbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Ntugaye ugisohoka, ntugaye amaboko yawe, ntugaye igitekerezo cyawe, ntugaye inzozi yawe, ntugaye amafaranga make ufite, ntugaye akazi kawe, ntugaye isezerano Imana yakuvuzeho, ntugaye ubusore bwawe, ntugaye umuryango wawe. Uwiteka aramwitegereza, aramubwira ati, genda uko izo mbaraga zawe zingana. Ndasenze mu izina rya Yesu, izo mbaraga zawe uko zingana, izo ntekerezo zawe uko zingana, aho amaso yawe areba uko hangana. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru, yambike amaboko yawe kunesha. Imana yambike ibitekerezo byawe kunesha. Imana yambike intambwe zawe kunesha. Imana ikwambike igikundiro kizana kunesha. Mu kanwa kawe ishyiremo amagambo aguhesha kunesha. Mu maboko yawe ishyiremo imyambi iguhesha kunesha. Mu izina rya Yesu Kristo, ndasenze iki gitondo ngo usohoka, usohokane n'Uwiteka. Aravuze ngo sijye ugutumye. Si Uwiteka se ugushyize muri iyi si? Si Imana se ibyemeye ngo uhumeke? Si Imana se ibyemeye ngo utekereze? Si Imana se ibyemeye ngo ube papa w'urwo rugo? Si Imana se ibyemeye ngo ube mama w'urwo rugo? Si Imana se ibyemeye ngo wicare muri iyo office? Si Imana se ibyemeye ngo unyure aho hantu urimo kunyura? Humura, komera, subiramo imbaraga. Gideon yasohotse mu izina ry'Uwiteka, ashyigikiwe n'ukuboko kw'Imana. Ndasenze iki gitondo, wowe unyumva, wowe ukurikiranye iri jambo, Imana isohokane nawe. Sohokane n'intambwe zawe, sohokane n'ubwenge bwawe, sohokane n'amaboko yawe, sohokane n'ibitekerezo byawe mu izina rya Yesu. Icyo ufashe cyose, Data agihindura umugisha. Inzira zawe zihindura umugisha. Muryango wawe uhindura umugisha. Abana bawe bahindura umugisha. Ubusore bwawe buhindura umugisha. Nugaruka, ugarukane iminyago. Usohokeye umutekano w'Imana. Ndasenze ngo nugaruka, ugarukire mu mashimwe no mu buhamya. Imana iguhe umugisha, igitondo kikubere umugisha, umunsi ukubere umugisha. Wari kumwe na Pastor Batoni. Shalom, shalom.